Sasa yahise aza kubwira nyina Emma ati: "Nabonye papa wawe Prince Charming ari mu bitaro." Uzi ikintu bishatse kuvuga kuva ari muri koma? Bivuze ngo kuva wibuke bamutera inkota uriya mugabo, bamutera inkota uriya Prince Charming umurozi, bamutera inkota wamurozi, niwo munsi yahise abazana muri uyu mujyi. Bivuze ngo umugabo kuko yaje bamuteye inkota, n'ubundi yahise ajya muri koma, nta kintu azi n'abantu ntabwo bamuzi. Sasa uyu yahise aza kwinginga Blanchard, uyu ngo niwe bahoze bakundana, ati: "Ubwo uragira ngo ngende nsomere umurwayi uri mu bitaro uri muri koma, ntangire njye mwicara iruhande musomere igitabo?" Turibuka umurwayi uri mu bitaro wambwiye ngo nihagira impinduka zimugaragaraho nzagutelefone. Wumve ahamagaye nde? Umwe mu bakoranabushake baza kwita ku baganga babarwaza, bagira bate, babasomera, aravuze ngo yamukoze ku kaboko. Wumva amagambo, uyu niwe wabaroze ngo batazigera bamenya bariho n'ahahise habo. Yahise yumva ari ikibazo nimba uriya muntu wo muri koma bamubwiye uwo ari we, batangiye kumusomera. Yararakaye, wibuke yari abafitiye umujinya, nibo bantu batumye akora ibi. Ariko se si uri igikomangoma? Ubundi wanyu mu ngoro ntiwuzuyemo imikufe myinshi? Kuki ukurikiranye udukufe duke nakwibye ngo nanjye mbeho? Wumve igisa we, muri iriya mikufe wanyibye ntabwo ariyo mikufe yose nshaka, harimo impeta yahoze ari iya mama nshaka, ntabwo ariya mikufe nshaka. Ndabizi buriya ni umugeni bagupangiye ngo mushyingiranwe kugira ngo mukome, ni kwa kundi abakire bashyingirana. Ndabizi buriya baramugupangiye ngo mushyingiranwe, ariko ntabwo umukunda, sibyo? Ati: "Reka mfomboza ahari ubwami bw'uriya mukobwa bwendaga kwataka ubwami bw'iwanyu, muravuga ati reka umurongore mushyingiranwe kugira ngo ubwami bubane neza." Wumve kari gafite utugambo twinshi koko se nibyo turaza kubimenya. Ati: "Ntabwo uri bunjyane ku muntu wagurishije impeta zanjye, nako imikufi yanjye, ngo ansubize impeta yanjye ko ariyo nshakamo yonyine?" Agakobwa karamubwira ati: "Ninakujyana urankora iki?" Ni igisuma, ibyo bigira principe imwe ivuga ati: "Iyo twamize ntituruka." Kumbe icyo gihe uyu mukobwa ntabwo yari umujura gusa. Uwo mukobwa hari ibipapuro byari byarasohotse, asa neza rwose, ari umukobwa mwiza udasa nk'igisambo. Bivuga ati uyu mukobwa arashinjwa ubwicanyi, treason, kugambanira igihugu n'ubundi bugambanyi bwose. Umwamikazi ari kumuhiga. Bivuze ngo uyu mukobwa yari wanted, bituma ajya kuba igisambo ariyoberanya. Uyu musore yari yabivumbuye. Sasa yaraje arabwira, tuzi ko nabaye nyimusomera inkuru, akahita afata ikiganza nk'uko umwana neza yari yavuze ati musomere inkuru aribuka. Ati: "Nari mbizi." Ati ubwo yatangiye kwibuka uwo ari we. Ati: "None se haba hari umuntu waje akiba uriya murwayi akamutwara?" Ati: "Ntabwo turabimenya." Zeho uru rwana ni rwo ruzi ko ikibi cyose cyavuka muri uyu mujyi ari uyu mugore nyina, cyangwa se uwamureze wamukuye muri orphelinat, ari we waba wagiteje. Nta wundi muntu rujya rukeka, ntabwo rumwizera, uramuzi. Baguye kuri rwa rupapuro rugaragaza ko uyu mukobwa ari uw'agaciro, ari guhigwa n'umwamikazi uzanye umutwe we. Umwamikazi yakugororera by'agaciro, kandi aba ni abasuma, ni amabandi bakiguyeho. Bari bazi ko uyu mukobwa ari ibandi risanzwe bakorana ubucuruzi, batazi ko ahigwa n'umwamikazi. Gusa ndagira ngo ukurikire uriya murwayi, nta muntu n'umwe bari baziranye, yari umurwayi utagira umuntu n'umwe baziranye. Uyu mugore uje avuga ngo ni umugore we, ni wa mugore yendaga kujya kurongora hahise, umwe bari kumwe mu igare, ari nawe yari agiye gushyira ya mpeta. Sasa kino kigore cyambaye cyose kimuzana kivuga ko ari umugore we. Sasa umva ukuntu umuganga yababwiye, yarababwiye ati: "Uyu musore nkurikije uburyo mupimyemo, bigaragara ko yavuye muri koma, hari nk'ikintu ari gutekereza kimuri mu mutwe, ahita abyuka agenda aratorongera ari cyo agiye gushaka." Avuze something, ari ikintu agiye guhiga. Wumve urwana rwahise rurabwira ati: "Ntabwo ari something, ntabwo ari ikintu, ahubwo ni someone, ahubwo hari umuntu yari agiye gushaka." Urwana rurabizi neza, rurabizi ko yari agiye gushaka nde? Snow White, we yahoze akunda. Sasa umva ikibazo yamuhishe, yaramubaje ati: "Uyu murwayi amaze imyaka muri koma, nta muntu n'umwe wigeze aza kumubaza, nta muryango, ntaki. Umuntu wamuzanye mu bitaro, ntube warashatse umugore we, ari we muntu wamutoraguye, kuri uyu munsi wa nyuma akibyuka akaba ari bwihita uzana umugore we? Biratangaje."